muntu wese ugurisha umutobe wa Salama aho uri hose muri iki gihugu cy'u Rwanda, aka kanya tuvugana fata umene, niba waranyoye n'ibishoboka ujye kwa muganga urebe ko uhagaze. Okay, nabyo gutinda ngira ngo umaze kumva ibintu umuvugizi wa RIB ameze kuvuga. Niba ufite umutobe wa Salama aho ariho hose umene, nusoza ujye kwa muganga ubundi bagusuzume barebe ubuziranenge cyangwa se ubuzima bwawe uko buhagaze muri rusange. Ni ukuvuga ngo iyi ji ya Salama ndetse n'ibinyobwa bigiye bitandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda byabaye kuba byashyirwa hanze ibinyobwa bitujuje ubuziranenge. Ubu RIB ikaba yameze kuba yabimena ndetse no kubyamagana hasi no hejuru. Ni ukuvuga ngo abantu baranguye ibi bicuruzwa barimo bararira, ariko nta kundi aho kugira ubuzima bwa rubanda nyamwinshi bwangirike, ibi binyobwa nibyo bigomba kumenwa aho biri hose hose. Gusa nka zino depo z'inzoga mwagiye mubona nk'abantu baranguye amamodoka, urumva ni ibihombo. Sinzi icyo abantu mwabivugaho bitewe n'uburyo uri kumva iyi nkuru, kuko hari abantu benshi cyane baranguye bino bicuruzwa, benshi cyane bagiye mu bihombo, ariko njye ndumva nta kundi nyine igihombo cyaje kiba cyaje, ariko ubuzima nicyo cya mbere, nicyo cya mbere mu buzima, nicyo cya mbere mu buzima nicyo cya mbere rwose. Ngira ngo si izi ji za Salama gusa, mwabonye ibintu byinshi cyane bagiye bafata, harimo ibinyobwa bigiye bitandukanye, gusa ji ya Salama niyo yari yiganje mu binyobwa bagiye bafata, ndetse n'ibindi binyobwa byagaragaye biri mu macupa agiye atandukanye, harimo ibyuma bigiye bitandukanye byaje kuba byagaragara, ndetse n'izindi nzoga z'inkorano zigiye ziri mu macupa atandukanye. Icupa ryose ribonetse rifungirwamo ikinyobwa ugasanga bafunzemo ibyo binyobwa. Ngira ngo reka tubanze tubereke video imwe igaragaza iyi nkuru yose uko byagiye bigenda, ndetse n'ibintu bitemewe ubu ngubu mushobora kubona mu mpande no mu mpande, mukaba mwabwira RIB cyangwa se ukaba utabigura. Ikindi kintu twabibutsa, iyo mugiye kugura ibintu mujye mureba garanti yabyo ndetse na product zibikorwamo, ndetse ikindi kintu twabwira abantu bagura ibintu bigiye bitandukanye, mujye mubanza mubaze uko ibyo bintu biba bihagaze ndetse n'ubuziranenge bwabyo, kuko ubu ngubu inganda nyinshi cyane zikora ibintu bigiye bitandukanye. Ujye ubanza ushishoze mbere yo kugura ikintu. Reka tubereke video zigiye zitandukanye z'ibinyobwa bitemewe bagiye bafata. Abantu batifuriza neza rubanda, Dr. aza kubabwira ikigero cy'isukari kiba kiri muri iriya ji, nubwo waba ukora siporo ingana ite, kugira ngo uzadegaje iriya sukari iri mu mubiri wawe ntabwo byoroshye, n'umwanda wonyine. Reka twumve Dr. icyo abivugaho kuri izi ji zigiye zitujuje ubuziranenge zameze gukwirakwira mu mpande z'igihugu cyose, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba ndetse n'iburengera bwaryo. Reka twumve icyo Dr. aza kubikomoraho kuri izi ji zitemewe n'amategeko, zitujuje ubuziranenge. Abona b'abana bafata izo products barwara ibicurane bidashira. Reka mbabwize ukuri, jewe abana banjye basuye sekuru barayibakirije. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ngo zino produit dushobora kuba twe dufite amakuru tukazirinda, ariko nitudafatikanye abana bacu, bene wacu, abo dufite, abo duhuriye, cyangwa se abadukomokaho, cyangwa se nde. Ndagira nkwibutse ko atari ibinyobwa gusa, harimo n'amavuta atemewe amwe bakunze kwita mukorogwa. Reka turebe icyo umuvugizi wa polisi yagiye agaragaza muri ayo mavuta ndetse n'ibindi bintu bigiye bitemewe harimo urumogi. Reka turebe uburyo ibyo bintu bagiye babifata.
aya ni amavuta atukuza uruhu, ntabwo byemewe, ibi ntibyemewe. Aya ni amavuta atemewe ku isoko, muyafotore neza. Iyo ureba nk'iki ngiki ukareba uko baba babipakeginze ushobora gukeka ko ari original, ariko aya ni amavuta atemewe ku isoko ry'u Rwanda. N'aya yose mubona, n'aya masabune, n'aya masabune. Ngayo nguko abantu munywa za Salama, inzoga zigiye zitandukanye, ibinyobwa bigiye bitandukanye, abantu mwisiga amavuta mutazi uko akorwa ndetse n'uko bigenda, ndetse n'abakaraba amasabune ahindura. Ngayo nguko amakuru ya ji za Salama ndetse n'ibindi binyobwa byinshi cyane bigiye bitandukanye mwagiye mubona bagiye bamena. Ndagira ngo nkubwire ngo uze kwibuka ukande subscribe, utaza kugenda ukanze subscribe. Ndabakunda, Saravi, ciao ciao.